naraye hanze imyaka 2 n'igice nararaga hanze abandi bakaryamaje nkajya hanze gushaka umuyaga nararaga nicaye nasinzira muri ubwo burwayi naje gusama minda iragaragara abantu barayibonaga igejeje amezi 8 ndirabura nange nafataga icyuma nkakishimisha umuriro wabaga waka mu mubiri wanjye waka ariko waka sinajyaga ngira imbeho sinifubikaga ariko umuriro Imana yaje kunkiriza ubuntu ibinini byarananiwe ibintu byose byarananiwe numva uruhagaze twiringiye imbaraga zishobora byose iyadukijije intozi ikadukiza ibisazi ikatwanura hanze ikadutoragura badutaye iyabugikije ibisazi warasaze wasaze narasaze nkajya ntubwenge kwaguta ubwenge iyo waraye hanze wishimagura wambaye ubusa ntawe umusazi urenzo muri ubwo burwayi naje gusamamo inda inda ndayigira iragaragara inda iragaragara iragaragara abantu barayibonaga igejeje amezi 8 ndirabura ndibuka itariki sinzibuka ariko yabuze 2015 2016 nibwo yabuze kuko nari kubyara mu kwa 7 yabuze ari nko mu kwa 6 muri ukwezi kumwe ngo mbyare wari kubyara inda irabura irabura irarigita ifata ku mugongo isi yuzuye ubugome isi nindi ndabwira abankurikiye yuko nta hantu kuri Imana itakura umuntu indirabura iyo yagarukaga rero najyaga muri koma naraye hanze ntasinziriye igihe kinini kubera abadayimoni ariko hejuru y'imbaraga z'abadayimoni hari imbaraga z'Imana icyo gihe iyo nda ibura kwaba byose nsanga inda yafashe ku mugongo nsanga afite akada no guhumeka n'umwuka ntuzamuka ngo uveyo icyo gihe rero uko najyaga gusenga Imana yambwiraga ko inkijije intozi kankiza n'inshishi kambwira ko inkuriyeho urupfu inyongereye iminsi yo kubaho akabubwa Imana ihishuye nk'umuntu akayerekwa atananze avuga ati wa mubyeyi ufite inda yabuze ni ndayifite iyo nda yarambabaje niba hari ibintu byambabaje nayibamo nari kubyara 2016 mu kwa 7 kubwo gusenga no gukomeza ninginga Imana nari mfite ibintu byajagataga mu mutwe bikaza bigatera ubwonko bukaburagiye nabaye umusazi igihe nkajya mbura ubwenge najya nk'ahantu naba ngeze nka Nyabugogo nkibagirwa aho nari ngiye nkongera nkatega nkasubira mu rugo nahuye n'amakuba akomeye uko bimeze gutyo kandi ya mafaranga yose uko yagenda agashira za alimentation wari ufite bikagenda bishira habanje alimentation y'i Kigali ubwo nyine ngeze i Kigali nabwo nakoze alimentation ariko kuko nari ntwite njya mu gakeya nayirananirwa nayo nza kuyigurisha mbona byaranze iyo nayo irayenga irashira nari mfite amafaranga menshi nari mfite amafaranga mu bibina nayo arashira twari tugiye kugura inzu aho bita kuri Sikoro nari ndembye mbwira umugabo nari kubundi ko numva ndembye iyi nzu yo nazayibamo ntidutahe dushaka icyo twakorera hafi turaza dupanga iduka mu ikofi
ibyo naryo byarashize riragenda alimatasiyo yo mu mutara nayo yaje kugenda naye turagurisha nanone kiyosike twarahapanze restaurant akarimatasi nabyo nayo yaje kugenda izo zose ni imbaraga za shitani ariko hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'imana hanyuma yanda wari utwite byarangiye gutyo byarangiye nyine igumye mu nda na n'ubu irabura na n'ubu ndakugeraho kaga nta yaje kuvamo imana yaje kuhagera yego imana yaje kumbwira ko izankiza nkajya nsenga ibi nagendaga nikubita nihungura nihungura ibintu bitondagira umubiri wanjye ibintu binkata nakubwiye ko byandyaga umubiri ugapfuruta ukabyimba gatanu nkishimye ibinyabwoya byarambabaga ukagira ngo iby'isi yose byanteraniyeho umva ibintu byarankataga noneho n'ubwenge bugatakara mpita mfatiraho mpita mfata inzira yo gusenga muri ya nzira yo gusenga rero yanda nibwo yabuze nyimara n'imyaka ibiri 2017 nibwo imana yambwira nzasubira muri korali naririmbyemo imana yereka umuntu ngo mpunga ubwo ni ukuvuga ngo umugabane wanjye ntiyarahare yari ibugande umwana wanjye yari ku ishuri umwe nsita gatoya avuye ku ishuri yigaga mu wa mbere secondaire wa mwana nuko ndaza ndaremba ibintu birandya nanone birandya ibyo nibyo niberagamo naraye hanze imyaka ibiri n'igice nararaga hanze abandi bakaryamage nkajya hanze gushaka umuyaga nararaga nicaye nkasinzira ngo hari umugabo Yesu yakijije ngo wikebeshaga amabuye nanjye nafataga icyuma nkakishimisha umuriro wabaga waka mu mubiri wanjye waka ariko waka sinajyaga ngira imbeho sinifubikaga ariko uwo muriro Imana yaje kunkiriza ubuntu ibinini byarananiwe ibintu byose byarananiwe numva uruhagaze y'amazi nanywaga litiro eshanu narazinywaga mu masegonda nkaba ndazitagashize nta kindi kintu nabashaga kurya nanywaga amazi cyane imana ishimye kuko yaremye inyamazi kuko amazi ni meza yarantunze muri ubwo burwayi n'icyo kigeragezo amaraso ya Yesu afite imbaraga nyinshi ni ikinini kidasharira n'urushinge rutababaza ni ukuvuga ngo maze iminsi 20 na yanda najyaga nyiviraho ikifata nkayiviraho ubundi bigatuza bigaparika bigatuza ariko nasenga Imana ikavuga ko izantabara ikankiza kandi nawe umuntu wapfuye nari utugufwa duhagaze narayonze nta sura nari mfite yo mu maso urumva nari mfite nk'ibiro 35 kuba umuntu areshya gutya nta mavuta yafataga umubiri wanjye mu nzara z'ibirenge byabaga bikata bindya bijomba ariko mana urakomeye Yesu urakomeye Imana ishimwe Imana ishimwe ko yumva amasengesho kandi kurikirana ijambo yavuze karirinda haleluya 2017 kuri 20 z'ukwa 8 ubwo nafashwe kuri 19 nafashwa no kuva ndava we ndaribwa we nkumva ni ububabare busanzwe nkumva ni ibisanzwe nkumva ni ibintu bisanzwe kuko imibabaro hari igihe uyimenyera ndava najye yari ikiri mu nda nyine ni ibintu byinshi nahuye nabyo ariko nageze muri konseri aho nari nicaye ngiye kumva numva bibaye nk'ufunguye robine nyoberwa ibimbayeho ndahaguruka
mpagarutse mpagurutse nsanga amaraso ari gushoka ku maguru umubiri wose nuko mpamagara umudiyakoni wo muririmbyi ndamurembuza ngera gutya hari n'undi wari utwite nawarasa bamfata mu maboko baransindagiza banjyana inyuma y'amazu noneho ndava ndava inyama ziravayo mu nda zikajya zigwa ndasamba ndigaragura ariko sinapfa banshyira mu modoka ya wa musaza nashidutse ndigahini bankoreye kiritaje ntumva kwa muganga kwa muganga kuko nagiye mboroga ntaka ibyavuye mu nda rero baje kutubwira ko ari inda yavagamo Imana intabara gutyo mba kwa muganga icyumweru wari umaranye igihe kingana iki iyo nda imyaka ibiri ubwo byari mu kwa munani ku itariki 20 imyaka ibiri yari ishize Imana inkiza ibyo bintu ndaza n'ibintu byinshi Imana ishimwe Imana ibigukirije iyo nda Imana ibinkijije iyo nda wari utwite imyaka ibiri nari ntwite imyaka ibiri umugabo yabaga i Bugande tumutumaho tumubwiye ibyabaye cyuko azaza kuza mu kwa cyenda n'uwo ndagarutse mu Rwanda twari twaravuye i Kigali twaragarutse i Kayonza ariko abantu benshi ntibabaga babizi kuko nabaga mu buriri nararaga hanze nicaye ku ntebe mu gipangu cy'uwo musaza niho twabaga muri iyo minsi mu kwa cyenda icyakurikiyeho nahuye n'ikigeragezo mpfusha umubyeyi mama umbyara kandi wabonaga ko ari jyewe warembye kumurusha ari jyewe uzapfa nkamusiga ariko muri iyo minsi yarapfuye mu kwa cyenda ku itariki 27 turashyingura 2017 17 ukwihangana nahuye n'amakuba akomeye cyane ntabwo byoroshye ariko muri ubu buzima ni ukwihangana kandi tugaharanira ikamba ritazangirika ibindi byose birangirika ibindi byose birangirika ariko ngo hari ikamba ritazangirika nicyo dushima Imana rero abazungu buhamya ndashima Muzehe Gatete nabaye mu gipangu cye yambereye umubyeyi ubu yarimutse Imana yamuteje urutambwe Imana yamutuje i Kigali ariko ndashima mama wacu uwo mubyeyi ko banyereye imbuto twabaga mu gipangu ndembye ndara nicaye hanze ibiryo abana babiburaga kuko twageze n'aho dukena asigaranye ari matasi imwe yo muri gare nayo nta kintu itangaza ubundi umugome waba yifuza ko wakikoreye amaboko rero kubw'ibyo byose Imana yajyaga ibitamikangirira neza nibwo nakomeje amasengesho ariko muri ibyo byose Imana yari yarankijije za ntoze Imana yarankijije bya bintu byandyaga nkapfuruta nari nsigaranye umuzimu witwa kudiyara nadiyaga mfashwe saa sita z'ijoro amara agafunguka ntagiye n'imwe sigara ryasa rifunze nkaribwa mu nda kugeza ubwo numva nabwo mvuye i Kigali ni mu Kayonza nabwo umugabo wanjye yaraye wenyine inshuro nyinshi kuko urumva nta buzima nari mfite yabaga ari kumwe n'akana nanjye nkabyuka nkajya hanze nicaraga mu buriri kwicara mu buriri byavaho nkajya hanze kuko hari igihe nyine natejwe diyare yo kurara yo gufatwa saa sita abandi basinziriye neza agiye nkatangira icyo gihe ageza saa 11 ntarasinzira nabaga ndibwa Imana yaje kunkiza inkura kuri za litiro 10 z'amazi ubu niyo nkweye nkwa nka litiro 2 wenda nakabije sinarenze 6 ku munsi Zibahimbura TV reka dukomeze n'ubuhamya bibusa ko turimo kuganira na Josiane hanyuma Josiane ndagira ngo utubwire ubu ngubu bihagaze bite ku bijyanye na diyabete bihagaze bite ku bijyanye na bwa burwayi bwo kwishimagura muri makeya
ibyo byose Imana yagiye ibinkiza. Uheruka kwa muganga bakubwiye bya diabete ko bihagaze bite? Heruka kwa muganga navuye yo bya diabete. Isukari iri ku gipimo cyiza, nta kibazo, nta muvuduko mfite, nta mutima ndwaye, amaraso yanjye ari kugenda neza. Nta kibazo nari mfite. Kandi ndibaza n'ubundi diabete irimo ntago baba taranshyinguye. Imyaka irindwi udafata umuti wayo. Unywa fanta, unywa jyewe bitewe n'agasuzuguro k'abadayimoni. Avuga ko mu ijuru hari Imana, n'ubundi sinarengewe n'uko ntanyweye. Icyayi ndakinywa, yego sinjya nywa isukari nyinshi, fanta ndayinywa, ji ndayinywa. Ariko ntago ari byo biri mu mubiri wanjye, si byo byawujahaje. Hari izindi mbaraga zarwaniyemo. Izo ntozi zarakize, nta kinini kinini nanyweye. Nanyweye ibinini byo kwa muganga inshuro nyinshi, se hashika narwariyeyo, nagiyeyo ku Muhima. Ni ukuvuga ngo ibyo binini biba byarananiwe, inshinge zikananirwa, imiti y'abaganga ikananirwa, agakuru w'Imana ni gute ntashyigikira Imana? Bya bintu byaguka wumvaga bigukata za ntozi byose ntabwo bikiza. Ntabwo bikiza, niyo bohereje abarozi bohereza ibyihindura. Kuko mu minsi ishize bwo mu mubiri wanjye hazaga ubusimba bwitwa ubunyamuhanira bukankata. Ubunyamuhanira bukankatagura bukankatagura, ariko mu ijuru hari Imana. Ugakomeza gusenga? Ngakomeza gusenga ikabinkiza. Ni ukuvuga ubuzima ubayeho ni ubuzima bwo gusenga udasenze? Ni ubuzima bwo gusenga. Ntasenze ahanjye Satani yahafunga, sinaba nkiriho. Kuba ni urugamba uriho, cyangwa niyo naba ndiho, wenda naba ndi n'umusazi wirukanka mu muhanda, wiryamira mu muhanda, wibera mu gasozi, kuko bona icyo baba bashaka. Kuko nko mu kwa 12 nataye ubwenge, numva mbuze ubwenge, nzira najyagamo nkayiyoba, nkashaka ikintu ngifite, ntibagirwa icyo nari ngiye kuvuga, nkumva mu bwenge nta kintu kirimo. Nk'abantu badukurikira, niki wabasaba, niki wababwira? Ikintu nababwira, si jyewe ugeragejwe jyenyine, sinange bitangiriyeho, sinange biherukiyeho. Ikintu nababwira ni uko urufunguzo rufitwe na Yesu gusa, kandi ubutabazi buri kuri Yesu. Ukiza kuri ku Mana yemye isi n'ijuru. Ariko niba ikigufiteho umugambi, hari ikikugambiriyeho, n'ubundi zakurinda. Uzaca mu bikomeye, uce mu mazi ntagutembane, uce mu muriro ntago uzashya. Ni ukuvuga ngo umugambi w'Imana wo ntuzawurizwamo n'abarozi cyangwa imbaraga z'abadayimoni. Kuko natangiye mvuga ko hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana. Iyo zitaba nsimba nkiriho. Njyewe nararwaye kugeza ko nko mu kwa kane 2020 turi muri guma mu rugo muri COVID, 2020 mu kwezi kwa gatanu bashyiraga mu ibase nk'agahinja. Nkicaramo bakanjabura bakanyuhagira. Umva, nanjye nageze ubwo nsaba Imana urupfu, ndayibwira Imana. Nabaye nka Eliya avuga ngo ndarambiwe, yisabira gupfa. Hari aho ugera umubiri ukubabaje cyane, ukumva kubaho nta kintu bikunejeje, ukumva ngo urupfu bararutinya. Umva, nta gutinya urupfu biriho, ahubwo watinya ikizica umubiri kikica n'ubugingo. Icyo nicyo ntinya. Ariko kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Twiringiye imbaraga z'ishobora byose, iyadukijije intozi, ikadukiza ibisazi, ikatwanura hanze, ikadutoragura badutaye. Iyabugukije ibisazi, warasaze, wasaze. Narasaze nkajya ntubwenge. Kwaguta ubwenge. Iyo waraye hanze wishimagura wambaye ubusa, ntabwo umusazi urenze uwo. Kubura ubwenge ukibagirwa n'icyo wari kuzakora. Ni ukuvuga ngo ibyo byose ni ibimenyetso by'abasazi. Imana yagiye inkuraho ibisazi kwirukanka ngo ntumagire. Urumva, nagiye nyonga mpagaze, ibintu bikajya binywa ari byo bita amahembe, bikanyonka. Bakohererezaga n'amahembe? Iyo n'ubundi byari amahembe, kuko byazaga byiyoberanya, bikaza mu ntozi, bikaza mu dusimba runaka, bikaza mu bisimba nk'inzoka, zikaba zakurumagura utazireba. Ariko wasenga Imana ikakubwira ko yagukuriyeho gusara.
ikagwa n'imenyetso naho ukabyibuka ukabikuruka bifatisha ugasanga mu ijuru hari Imana itabara ubu ibyananiye abantu Imana yarabishoboye uzi ukuntu mu nda yanjye naranywaga nkumva nahoraga nshonje nkumva nta kirimo najya kunyara nkumva ibyari mu nda byose ngera n'amarara asohotse byagiye kubera ibyari mu nda ubu naribwaga mu nda Imana yankijije mu nda igakoresha imiti ivanye mu ijuru nabonye Imana idakoramo nk'abantu kandi Imana yacu ntago yumva amabwire nta wayituregaho bajya kuyikuregaho bagasanga irakuzi wese bagasanga izi kavuke yawe izi ko wabayeho bakabura icyo kuyivugaho ariko njya mbwira abantu ngo buriye Imana ngiye ndi umukobwa nta bindi byaha nari naragendeyemo nabanaga n'ukuboko kwiza kw'Imana ariko niba yaravuze ati sinakoresha umuntu utaraciye ku ikosi umva iyi ni ikosi kabisa ikosi yo kuryama mu bisimbu ukumva birakurya ari wowe birya wenyine aho muryamanye batabibona batanabyumva none ubuzima buhagaze gute muri rusange ubu buzima uko biri ntacyo nshinja Imana aho igejeje ikora tubaye tuyishimiye ubwo buzima bwo wabumazemo imyaka ingahe kuva 2014 ndibwa n'ibintu bitandukanye